Nizere ko buri wese ari kunyumva aza gusanga Amen. ari njye uri kwivugisha. Urakumva? Okay. Mo ikintu cya mbere ngiye kubanza gukora ngiye kunyura muri bya bindi twize from the scratch nihuta kugira ngo wenda na wa wundi utarabashije kugera cyangwa se uhari bwa mbere tutaza kugera wenda kuri section ugasanga wenda asa nk'uwabuze rero bi redi ngiye kubicamo byose ega amatwi tutaza kugera ikintu cya mbere twabonye anga twabaye nk'abakora agasanga kari vision revision twarebye ku matamu zamwe namwe akoreshwa muri statistics nk'urugero iyo bavuze qualitative data aho zitandukanye na quantitative data. Qualitative data rero kwavuze ni za data usanga isu forume y'amagambo atari imibare, noneho zitandukanye na quantitative data ni za data usanga zigizwe n'imibare. Umva niba nkubarije ngo imyaka yawe ni ingahe, uransubiza ni 30, ni 40, ufite abana bangahe, mfite abana batatu, mfite abana bane, simply that. Bitandukanye no kuza wenda ngo nkubaze eske wenda wenda nk'akamaro wenda nk'ikintu runaka wenda ukaba wansubiza wenda nk'ukuntu ubyumva uko uri buze kunsubiza bitandukanye n'ukundi wenda ari buze kunsubiza. Rero izo qualitative data twavuze ko ziba collected mu buryo butandukanye, ushobora kuzicollecting ukoresheje wenda interview cyangwa se ukaba wakoresha focus groups. Izo metode nzishobora gukoresha ukolekitinga qualitative data. Noneho twaje gusanga muri qualitative data nubwo aba ari isoforume y'amagambo ariko hari ududata tumwe na tumwe tuza nk'abakenera cyane cyane muri quantitative data. Ku rugero neza nkakubaza sexe yawe ni uransubiza ni male cyangwa se female, ninkubaza level of education uransubiza ni primary ni secondary cyangwa se ni kaminuza. Urumva utwo tuntu nubwo turi hano muri qualitative data ariko muri qualitative data ariko muri quantitative data turadukenera cyane. Rero nk'utwo tunarimbuze tuza twiyongera kuri qualitative data ariko tukadukenera kuri quantitative, turi mu buryo bubiri, tukaje mu buryo bubiri. Hari utwo twita nomino n'utwindi tukatwita odino. Ku rugero nje nkakubaza nkaza nawe nagi ikintu gifite amakuru atandukanye, nkubaza ikintu gifite amakuru n'ayahe makuru gifite, uransubiza ni umutuku ni ubururu ibintu nk'ibyo. Urumva aho ngaho nta oda irimo wenda ngo wavuga ngo ndahera ku bururu ngere ku mukara, ndahera ku mukara ngere ku bururu. Noneho uvuze odino aho ngaho uhita kumva ko waza mu oda. Nimba mvuze icyiciro cy'ubudehe uhita kumva ko udashobora kujya ku cyiciro cya nyuma utahere ku cyiciro cya mbere. Icyiciro cya mbere, icyiciro cya kabiri, icyiciro cya gatatu. Wealth index tuzi ko nimba atari poor wenda ari muri mo hagati cyangwa se akaba ari umukire. Ikindi quantitative data nazo twasanze ni twavuze ko ni za data ziba ziri numerike abyo twabivuze, noneho nazo zigabanyijemo ibice bibiri arizo twita discrete tukagira n'izo twita continuous. Discrete ni za zindi ziba counted. Niba wenda nkubaza hano hari amazu angahe uri able yo kuyabara ya mbere ya kabiri ya gatatu ya kane angahe ngo ni amazu ane. Mu gihe kuri continuous hano ho turamezira tukatwamenya. Wenda niba nkubajije wenda ibiro byawe ni bingahe urambwira ni ibiro 60 ariko wabanje kubipima. Uburebure bwawe ni ubuhe urabumbwira ari uko wabanje kubipima even n'imyaka ubwima. Noneho tugerageza wenda gutandukanya type za data, hari izo twita cross sectional data tukagira izo twita longitudinal data tukagira izo twita time series data. None iyo tuvuze ngo cross sectional data tuba dushatse kubiye cross sectional data twavuze ngo ni za data ziba collected mu gihe kimwe ariko ku bintu byinshi bitandukanye. Mu gihe longitudinal data itandukanye ni iyi uba ufite population mbere na mbere mbo ugagerageza gukolekta za data mu gihe kimwe ariko ugafata ya population n'ubundi ugakolekta za data mu bihe bitandukanye mu gihe cya mbere wenda mu gihe cya kabiri ariko ufite the same sample cyangwa se the same population. None twagera kuri time series
hano ho haba harimo mbere na mbere impamvu bazita siri nuko haba harimo siri y'imyaka haba harimo trend nimba uvuze mu gihe kimwe magana cyenda mu gihe kimwe magana cyenda na rimwe igihe kimwe magana cyenda na kabiri kuzamura urumva ngo hahita kwaza mu trend nimba mvuze ngo ni GDP wenda y'igihugu uraza guhita ko wumva GDP yo mu gihumbi kimwe uraza ko wenda muri bibiri bibiri na rimwe bibiri na kabiri bibiri na gatatu ugomba kumekinga shuwa yuko nimba uvuye ku mwaka urajya ku wundi mwaka ugutyo ashobora no kuba amezi ukwezi kwa mbere ukwezi kwa kabiri ukwezi kwa gatatu ukamekinga shuwa yuko ufite value wenda nimba ari ya gross sectional yari GDP urayifite mu myaka itandukanye n'iyi twavuze hejuru urwaro urugero hano rero ikintu twese tugomba kumenya ikintu twanavuze iyo ugiye kwanaliza data zawe umaze kumenya nimba ari cross sectional nimba ari time series nimba ari longitude ikintu cya mbere ubanza gukora ubanza kugira icyo nakwita nka picture muri data set yawe ubanza umenye eske abantu ngiye nabajije bafite imyaka ingahe bari mu kigero cy'imyaka ingahe abagore nabaye abagabo nabaye abize nabaye abatarize nabaye donc ukagira iyo picture ugatangira analyze iyo picture wifite kugira ngo ubanze kumenya wenda abantu uri buze gukorera bameze gute hano rero kuri descriptive statistics ikintu cya mbere ugomba kubanza kumenya hano ntabwo zose wazikoresha biterwa na za data zawe ugomba kuba ufite hano iyo uvuze descriptive statistics izi zikoreshwa mbere na mbere kuri za data zawe ziba ziri continuous cyangwa se ziri discrete zanze n'izimibare itandukanye n'iziba ziri categorique hano ikintu ubugomba wenda nimba dufite ya myaka ntabwo uri bukireka nimba ufite nk'imyaka icyo ushaka kumenya hariya nimba ufite variable yawe igizwe n'imyaka ufite 20 afite 30 donc ufite za data zawe ziri discrete cyangwa se ziri continuous ikintu uzakora ubukeneye mwahanga muri descriptive statistics ukeneye wenda kumenya mean ukaba wavuga ngo impuza ndengwa wenda y'imyaka muri aba bantu bose mfite avuga ngo average mean wenda tuvuge ni 20 birashoboka cyangwa se ukamenya hagati wenda ya y'ufite mikeya n'ufite myinshi avuga ngo ufite minimum ufite maximum cyangwa se uko wamenya abafite myinshi ni abahe wenda abenshi bafite imyaka ingahe ukaba wagira wenda nk'icyo kintu cyangwa se n'ikindi wenda dukunze gukoresha variance rero akamaro kayo muri analyse biba byiza iyo ufite indi usa nkaho ugiye kuyikompara nayo noneho variance nziza ni ya variance ntoya ntabwo ushobora kumenya variance ntoya udafite dataset cyangwa se udafite iyo uyikompara nayo niyo mpamvu uvuga ngo hano niba afite variance ya kabiri n'ibice wenda bitanu ahandi ngo afite wenda ya gatandatu wenda n'ibice bitanu uhita kumva ko hahandi hari variance ya kabiri n'ibice bitanu nibura amadata yaho aregeranye ariko ahandi hari gatandatu n'ibice bitanu uhita kumva ko harimo dispersion uvuga ngo wenda nimba umuntu afite wenda nk'amanota 20 uraza gusanga wenda uwakurikiye afite wenda nka 90 urumva harimo distance nini cyangwa se ya dispersion nini mushobora gukoresha variance cyangwa se standard deviation it's fine noneho kuri frequency distribution hano muhita ko mubonamo ikintu bita frequency bavuze frequency mbo aho dukoresha frequency dushobora no gukoresha percentage frequency distribution rero tuyikoresha byari bo tuyikoresha iyo ari nka list ahandi twavugaga nimba ushaka wenda ushobora gukoresha suforum ya list ushobora gukoresha suforum ya table suforum ya graph byose biba bidisplayinga frequency y'ama outcomes muri sample yawe cyangwa se muri population yawe wenda tuvuge nk'urugero hano icyo uri buke wenda nibyo nari ndi kuvuga nk'abantu ba reporting bakora ama report icyo ukeneye hano ugomba kumenya wenda nimba narakoreye abantu 50 ndaza kumenya muri ba bantu 50 nakoreye abagabo ni abahe ni bangahe ku ijana
abagore ni bangahe ku ijana? Abavuga ngo 40 ni abagore, 60 ni abagabo. Abavuga ngo 15 ku ijana barize, 20 bize primaire, gutyo gutyo gutyo. Ukamakinga shwa yuko ukoresha izi chat ubona hano cyangwa se table mu gihe uri shwa yuko izo pourcentage muri kategori wakoreye ushwa kuziteranya ukabona ijana ku ijana. Wenda tuvuge na nk'urugero, ntabwo uraza ko ufite wenda ibi bibazo bikunze koreka gukoresha ku iyo dufite ibintu bya multiple choice. Multiple choice umuntu araga kubaza eske ufite televiziyo, ufite imodoka se, ufite telefone, nk'ibyo bintu. Nk'ibyo bintu icyo uri buke ntabwo uri buze nka wenda izo ni variables zitandukanye. Ariko tuzishize muri kategori imwe tukavuga ngo ufite imodoka, abafite imodoka ni abangaba, abafite ya za telefone ni abangaba, abafite ibyo bla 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 ibintu nk'ibyo ngibyo. Ukamakinga show yuko babandi bafite telefone n'ubateranya na babandi bafite radio, uramakinga show yuko bari buze kuguha ijana. Ariko kuri multiple choice ntabwo ariko biba bimeze. Abari ikibazo cyabajijwe kwanyu. Nimba umubajije ufite televiziyo aragusubiza yes or no, ufite radio se yes or no. Bavuga ngo 90 ku ijana bafite televiziyo, 90 ku ijana bafite smartphone, 50 ku ijana bafite ibintu nk'ibyo ngibyo. Urumva ko ibyo biragufasha. Ahangaha rero ni uri bukeneye ibintu by'ama frequency cyangwa se ama percentage byose it's fine. Hano rero twahise ko tujya ku kintu bita chi square test. Iyo urangije kubona ya picture twavugaga, noneho urangije kubona wenda tuvuge biterwa na topic yawe ufite na za variable za ufite, noneho iyo urangije kumenya gusobanukirwa na za variable za ufite, uvuga wenda nk'urugero variable zanyu ufite ziri categorique, variable zanyu ufite ziri continuous ukumva, variable zanyu mfite ziri mixed, hari ziri muri continuous, hari n'iziri categorique. Noneho mu gihe ziri categorique wenda nk'urugero ushaka ngo kureba kuba umuntu ari wenda ari umukene, wenda bishobora guterwa n'ahantu yavukiye, wenda ushobora kuba yaravukiye mu cyaro cyangwa se yaravukiye mu expectation tuba dufite batwumva ko wenda mu cyaro ariho hari abantu bakene, none tukavuga wenda mu bantu bari mu mujyi ni abakire, wenda ari nk'icyo kintu. Variable zawe ufite hariya, ubwo naza kuba ufite variable ebyiri ziri kategorike. Hari variable ivuga ngo wealth index, wenda irimo poor, medium, wenda tukavuga ngo n'abari rich. Iyo ni variable imwe iri kategori, iri categorized mu buryo. None tukagira n'indi variable iyo wenda y'ahantu umuntu atuye, atuye mu cyaro. Noneho iyi kai squeaking imufasha ni iki? Iyo urangije kubona ya picture ya za descriptive statistics za frequency distribution kwa vuga, noneho urareba ukavuga ngo eske izi variable hari relationship zifitanye bitewe na topic yawe ufite, ntabwo uraza kuzishyiramo with no purpose, uzishyiramo bitewe n'icyo ushaka na topic yawe ufite n'ama hypothesis yawe ufite. Ibwo uzavuga ngo ndabanza testing menye nimba hari relationship. Sinibaza nimba ugiye no kureba ugasanga ikintu nta relationship ifite, ari nawe hypothesis yawe ufite, niyo ni yo ukomeza. Ugomba kubanza kumenya ibi bintu ni gukora biri kuma, wenda hari ahantu ubu biri kunyerekeza bitewe na za hypothesis zanjye nshaka gutestinga, cyangwa se bitewe n'ibintu ushaka kureba ibintu nk'ibi ngibyo. Guys, twa rero ntuza ya mbere ugomba kubanza kumenya ikoreshwa kuri categorical variables kandi zose apana imwe, ntabwo uri buze kuvuga ngo imwe igomba kuba iri continuous indi ngo ibe kategori, zose zigomba kuba ziri kategorike. Kuri chi square hipoteze yayo ibivuga ngo there is the relationship between variable and ubu ufite ubwo variable ebyiri, variable x ukagira na variable y, x ni kategoriko y nawe ni kategoriko variable. Noneho urashaka kumenya x
hagati ya variable x na variable y hari isano rihari? Is there any relationship? Is there any association? Wenda nk'icyo kintu wenda ukaba wakimenya. Hipotezi ya mbere rero tuzi ko denied hypothesis iba iri contradiction wenda. To what you want to do. Ukingaho ngaho. Wenda umuntu yadufasha akamutinga. Noneho kugira ngo umenye ngo hari isano data bitewe n'ibyo uzawaranize kizabikubwira ko hari isano n'iki ugendera ku kintu bita p value. P value ni umubare ugufasha kuba warejecta ya hypothesis de ya nine hypothesis ukaba wakwemeza wenda alternative hypothesis cyangwa se nayo ukaba wagumana ya nine hypothesis nibi gufasha. Noneho iyo iri hejuru wenda hari iri hari ntuza tujya dukoresha wenda n'iri dukoresha significance level zigera kuresha tu muri statistics hari 0.1 iba yavuye kuri cyaki uba wemeye ko ibyo ugiye gukora biri byo ku kigero cya 99. Noneho cya kintu cyo kuvuga ngo ntabwo byose nshobora kubyemeza ijana ku ijana ko ari duka wavuga ngo cya kindi gisaba ya 0.1 cyangwa se ya 10% nimba ari 90 10% irenga hariya ura making sure yuko ariyo niyo twita significance level ushobora kukomitinga rero nabyo bibaho. Noneho ya 95 ngo ku making sure yuko ka 5% nako ugomba kugasira ari kuvuga ngo nshobora ku making ya rero ibintu nk'ibyo nyine. Noneho abari eshatu noneho bitewe niyo wakoresheje akenshi dukoresha confidence level ya 95 ubwo aho ngaho significance level yaho ngaho abari 5% ariyo 0.05. iyo dukoze noneho analyse tugasanga wenda ya p value twabonye iri munsi ya significance level aho ngaho tuba turi able yo kurejectinga denial hypothesis tukagumana ya alternative hypothesis. Yabishatse kuvuga ngo iyo twarejectinze nk'iyi denial hypothesis twarejectinze ubwo biba byumvikana ko twagumanye iyi ngiyi bivuze ngo hari association hari relationship ikintu ka kimenye wakoresha izindi is the same nimba wakoresheje ya 99 ya 1 over ijana ya 0.001 none iyo usanze iyo wabonye iri munsi iyo ngiyo uhita ko reject denial hypothesis ukaguma true hypothesis ayo alternative hypothesis. Wenda hano hari urugero ikintu twashakaga kureba eske hari relationship iri hagati yuko umuntu wenda kuba ubwano biboneka nk'umuryango hagati y'umugore n'umugabo kuba umugore yaba exposure and the IPV ultimate partner violence umuryango hari aho bihuriye nuko umuntu wenda aba yarize cyangwa se amashuri wenda aba yarize wenda ikintu duhita ko twumva nk'aho bizaba twumva ko umuntu wize adashobora wenda kuba yagira yakora wenda ya violence ya wenda yahohotera wenda nk'umuntu wenda nk'umugabo wize tuba twumva ko adashobora guhohotera nk'umugore we wenda iki cyo kintu tukakireba noneho tukatwavuga ngo eske turi niki kitwemeza ko ibyo turi kuvuga aribyo niyo mpamvu connecting wenda istari ukavuga ngo ngiye kureba noneho nimba bifite relationship step ya mbere ubanza kureba iyo urangije kubona ya picture ya bya bindi twavuze hejuru noneho uzano ukareba nimba relationship kwa babiwe iyo urangije kubona relationship nabwo hari indi step ikurikira hano nitureba hano abona ko p value hano yari 0.32 iri munsi ya 0.05 ya significance yeah. Nimba iri munsi rero bishatse kuvuga ngo denial hypothesis is rejected ubwo twemeye ya alternative hypothesis which means ko dufite hari association iri hagati y'uko umuntu kuba yarize amashuri afite bishoboka hari aho bihuriye no kuba that is experiencing IP. Ibi
nibyo twatangiye kuvuga. Noneho iyo urangije kubona muri za data set zawe ukabona ntabwo ibyo ushaka gukorera ya mahipoteze ntabwo biri kategorike. Iyo bitari kategorike ejo ushobora gusanga biri continuous. Iyo bitari kategorike aho ngaho ugomba kumenya biri continuous. Continuous twavuze ko ni zava y'uba warapimye niba ari uburebure niba ari weight niba muri psychology abize psychology umuntu akamubyumva hari iby'amasiko hari amatuza amwe n'amwe bajya bakoresha kugira ngo bapime umuntu afite ikibazo cyo mu mutwe afite anxiety afite depression ibintu by'ibyo ari amatuza urumva biriya tubibona ari uko twapimye ari uko hari ibikoresho twakoresheje kugira ngo dupime hari turuzi zikoreshwa cyangwa se instrument tuzi ko iyo gupima depression cyangwa se anxiety hari ibyo bita Hopkins symptom checklist byose murayemo bibona ya aha ngaha rero iyo usanze data zawe ziri continuous aha ngaha urumva biba bitandukanye n'ibyo tuvuyeho hejuru continuous ubwo urumva uzaba ufite amaske cyangwa se total scores cyangwa se ufite nimba ari ya weight uravuga ngo ufite ibiro 50 30 40 there is no category there aho ngare iyo usanze nta category zirimo biri continuous analyze ihita kuhinduka ntabwo uzakoresha chi square icyo gihe ukoresha correlation coefficient iyi correlation coefficient ikintu gufasha ikoreshwa nabwo ikintu gufasha nimba kumenya nimba hari ya relationship cyangwa se ya correlation ariko kuri variable ziri continuous the same n'ibyo hejuru twavuze mu gihe biri categorique chi square none hano mu gihe biri continuous twakoresha correlation coefficient the same nabyo uragenda kuri ya p-value kugira ngo uvuge ngo relationship cyangwa se na relationship hari correlation cyangwa se na correlation yari wagendera kuri uwo muri yeah abuze ngo rero iyi correlation coefficient iri mu buryo butandukanye hari igihe usanga ubundi ibiri hagati ya 0 na 1 ibiri hagati ya minus 1 na 1 iyo yaje muri side ya negative urumva tuba twageze muri negative ari negative correlation iyo ya iruta 0 tuba turi kuri positive correlation cyo kintu ugomba kwandika none yari 0 there is no correlation there is no relationship ushobora gusanga atari 0 ariko biri almost 0 biri gusatira 0 ahubwo nta relationship ibyo bo hari udushat tumwe na tumwe dukoreshwa anga uriyo gukoresha iyo mibare ushobora no gukoresha chat hano wena nko kuri urebye nko kuri izi chat uyu murongo wa mbere abari wena tuvuye ni x twite y tuvuye ngo urugero kuba umuntu wenda yaba afite cya kibazo cya depression cyangwa se anxiety bishobora gutuma wenda agira ikibazo kuba umuntu yaba afite ikibazo cya depression bishobora gutuma wenda agira ikibazo cya anxiety tukaba ufite izo variable ebyiri ugendeye kuri ya amascore ari continuous kuba umuntu yaba afite anxiety bishobora gutuma aba expose kuri IPV ukaba wabimenya bishatse kuvuga iki rero kimwe iyo kiyongereye ikindi kiriyongera aho ngaho bita ko ari positive correlation mu gihe hano kuri chat ya kabiri mba muyibona kimwe iyo kiyongereye ikindi kiragabanyuka bishatse kuvuga ngo tuzanye wenda nk'ikintu runaka tukamfate wenda nk'urugero hari nka intervention wenda ugiye nko kuzana avuga ngo nizana iyi intervention wenda mu bantu bishobora gutuma ya IPV imanuka waba ufite ibyo bintu bibiri ushobora gutestinga ukaba wamenya eske hari ya positive relationship hari ya negative relationship ukaba wabimenyeramo aho ngaho ugendeye kuri utu ducyate noneho iyo hari iyo nta relationship yari hano uhita kubibona uri yo kumanuka cyangwa se kuzamuka biba very constant imwe irazamuka ariko ya yindi iragume iri kwa kundi which means na relationship ibihari hano hari wenda hano hari urugero hano twari dufite IPV score hano zari score dukoresheje hari turu bakoresha
psychologie twahitse ari ni ano dufite anxiety cyangwa se tukagira depression izize ziba major de dukoresheje Hopkins symptom checklist nizo zakoreshwe zini dataset tuzobigoze kubona mu kanya gatoya iyo zikoresheje ni ushobora gutestinga nimba relationship wenda iri hagati yo kuba umuntu wenda yaba afite icya kibazo cya IP kuba yarabaye wenda exposure kuri ya violence nimba hari uruhare bifite wenda kuba yagira anxiety cyangwa se depression byose ukaba wabireba ariko ukamekinga sure yuko muri za variables zawe ufite ziri continuous urebye nko kuri yanoza ya correlation coefficients wenda tubujyana nk'urugero IPV score na anxiety score. Anxiety score urebye hano ubona almost 61 ntabwo ari imbi hejuru ya 50 ntabwo ari imbi umva ko high positive relationship naho ni 0.54 bishyize ngo kujyanisha ugushobora kubona 54 kujyana nayo ntabwo ari imbi urabona ko high positive relation umva iri hejuru ya zero ntabwo iri munsi iyo tuza kubona minus yari kuvuga ko ari negative ariko kuba iri hejuru ya zero bishatse kuvuga high positive noneho twareba wenda nka anxiety na depression aha uzi ko ari ibintu bijyana bitajya bisigana ubona ko hano ni nini cyane ufite 0.83 ubona ko ari positive relationship bo the same n'ibi ngibi uri yo gukoresha iriya tabula ushobora no gukoresha za scatter charts ushobora kubibona mwanga cyangwa se scatter plot babibona mwanga ikimwe kizamutse ikindi kiriyongera anxiety nizamuka depression iriyongera depression nizamuka anxiety bintu nk'ibyo nyine none iyo tuvuye kuri biriya tumaze gutestinga n'ubundi izi test zose nibyo kwa turi kuvuga uzikoresha mu gihe wabanje kumenya na ca natire ya dataset yawe ufite aha ngaha hari ikintu bita hypothesis test applied to means hano tuba dufite means zitandukanye tuvuge na nk'urugero nk'abantu bize ibintu bya medicine hari nk'urugero ari nk'ukuntu ushobora kuvuga ari nka biriya bintu niyo bita ngo placebo avuga ngo abantu ngiye kuba paracetamol abandi mbahe placebo no uzarebe change use nk'ukompara babandi babonye za placebo na babandi babonye za paracetamol use nk'ukompara izo groupe mi mu by'ukuri izo groupe ushobora gusanga zitandukanye cyangwa se ari ya groupe n'ubundi wari ufite ushobora kuyikorera the same test ariko mu bihe bitandukanye ibyo nabyo birashoboka aha ngaha rero kuri test y'amamini tugira uburyo bugera kuri bune hari one sample t test one sample t test iyo bavuze ngo one urumva aho tuba dufite sample imwe icyo bitandukaniyeho n'izindi turi buze kubona hasi aha ngaha nge nababwiye hano akenshi uba ufite wenda nka mini imwe cyangwa niyo twita wenda hypothetical mean uba umuntu ashaka kukubwira wenda nk'urugero muri iki gihe cya covid urebye wenda umuntu uri wenda nk'abanyeshuri wenda barangije wenda tuvuge muri 2019 ko 2020 ntabigeze barangiza 2019 uvuga ngo wenda umushahara wabo nibura average yabo wenda tuvuge ngo ni 180 cyangwa se ni 150 wenda ngiye nkaza nkakubwira ibyo bintu eske ndi shuwa yuko ibintu nkubwiye ari byo none se wowe ugiye kubihakana utabyemeye iki kikwemeza wenda ko ibyo bintu atari byo noneho iyo ari iyo mini ugiye gutestinga urumva ni umubare umwe ugomba gukoresha one sample t test bitandukanye no hasi turi buze kugira sample wenda ebyiri uze wenda nk'urugero tugiye nko gukompara abagore wenda n'abagabo nimba dufite depression score cyangwa anxiety score tuba twakomparinga depression score mu bagabo twakomparinga depression score mu bagore
urumva ni groupe ebyiri zitandukanye bitandukanye nuko tuzafata sample imwe cyangwa se ya groupe tukayireba mu gihe kimwe noneho nyuma yaho tukazongera kuyireba. Aho biratandukanye noneho mu gihe sample rero zitandukanye dukoresha icyo bita independent sample t-test. Noneho mu gihe sample ari imwe ariko mu bihe bibiri bitandukanye niyo twita dependent sample t-test. Izi ni example yonyine turaza kuba tuzireba. Noneho ari ukuntu uba ufite sample nyinshi uri yo kugira za sample ebyiri cyangwa se yo kugira ya sample imwe iyo bimeze gutyo rero ukoresha one way ANOVA. Ariko mu gihe za sample zawe ziri independent iyo sample zawe ziri independent uvuge na nk'urugero ugiye nko gutestinga depression score wenda ugendeye ku byiciro by'ubudehe icyiciro cya mbere icyiciro cya kabiri icyiciro cya gatatu ufite ibyiciro birenze bibiri icyo gihe ushobora gukoresha one way ANOVA. Ariko niyo ari bibiri niyo mpamvu kuri independent sample t-test ushobora gukoresha one way ANOVA cyangwa se ugakoresha ya independent sample t-test is fine one ANOVA n'ubundi yakora ariya kuri independent sample t-test. Aha ngaha rero n'ubundi still kugira ngo dukonfirime ibyo ngibyo tuba twagendeye kuri ya hypothesis tuzavuga hypothesis n'imbere hejuru n'imbere hejuru ya significance level wenda twagendeyeho icyo gihe twita ko dukonfirima ko denial hypothesis twayigumanye n'imbere hasi rejected denial hypothesis babishatse kuvuga ko hano mini ziba zitandukanye kuko hano tuba tureba ku mamini tukavuga ngo mini yo muri groupe ya mbere na mini yo muri groupe ya kabiri ni escalary difference ziri muri ya matutu squa twari dufite kugira ngo umenye rero ko hari difference ugomba kureba ukoresheje zimwe muri izi ngizi twakoresheje muri izi test twakoresheje ida independent pair cyangwa se ANOVA ya noneho tukira aha ngaha rero ndakeka ubushize na aha ngaha n'ubundi twayejeje niyo mpamvu mbere yuko tujyana kuri linear regression. Linear regression rero ikintu ubanza kumenya ibi bintu umuntu abikora ni nka step nimba uvuye kuri descriptives kuri ama frequency umaze kubona ya picture bitewe na topic yawe ufite ugiye kureba nimba bifitanye isano bitewe n'ama variables ushobora kuba ufite key variables ukareba birangije ku provinga ukabaza kumenya ko hari ya relationship urakomeza noneho step ikurikiraho bitewe na data ufite na ya data set yawe ufite bitewe na hypothesis zawe ushaka kureba hari ananuza step ikurikiraho akenshi ziba zitandukanye n'ubundi nk'ibi twa turi kureba rero iyo ziri categorik bitandukanye na continuous. Nk'urugero hano iyo ushaka wenda nko kureba factor wenda ishobora gutuma umuntu aba experiencing wenda IPV bya bindi twarebaga nimba twatubiye wenda nka education ntabwo bizarangira hariya nimba tumaze kubonya ko hari relationship noneho tugomba kureba ya relationship ni iyihe ku kihe kigero se ni ku kihe kigero iriya variable cyangwa se ikihe kintu ishobora kuafectinga iki ngiki niyo mpamvu habaho kugera icyo bita modo ushobora gukoresha habaho kudizayininga modo ushobora gukoresha ishobora gutuma umenya nimba hariho yasanga. Hano rero iyo tuvuze linear regression, linear regression ni step iza ikurikiye linear regression ni step iza isa nk'ikurikiye ya noza ya ariya twa turi gutestinga correlation n'ubundi stil babanza umenye
variable zanjye ziri continuous cyangwa se ziri cyangwa se ziri categorique. Iyo maze kumenya ko ziri continuous, hano ushobora gukoresha linear regression kugira ngo urebe nimba bifitanye isano. Ku kihe kigero ya sano ihari ni tubyona nk'urugero, hano gatanzwe nk'urugero urebye nka hehe. Hari nk'ukundi wenda ushobora kuvuga kubana wenda baba bari munsi y'imyaka 40 cyangwa se bataragera mu myaka 20. Hari ukuntu wenda ushobora kuvuga hari ukuntu ari amagambo muri sosiyete dukunze guhura na cyangwa se kumva umuntu akaba yavuga ngo uyu mwana uburebure afite n'imyaka afite ntaho bihuriye. Wavuga ngo nibura uvuga ngo ya kuba afite imyaka nibura itatu, kuba afite imyaka ine nibura yakwiriye kuba afite wenda tuvuye wenda santimetero zingahe metero zingahe wenda nk'ibyo bintu wenda ukaba wabimenya. Rero kugira ngo umenye wenda wa muntu wenda uzaba ufite wenda imyaka itatu, uvuge ngo eske azaba afite uburebure bungana wa muntu uzaba ufite imyaka ine, uburebure agakwiriye kuba afite ubuhe, wa mwana ufite imyaka iri uburebure agakwiriye kuba afite ubuhe. Aho ngaho ushobora gukoresha linear regression. Linear regression si ukureba wenda impact cyangwa se ngo umenye asosiye cyangwa se urebe relationship kuri continuous variable, ahubwo ikindi bufasha bimufasha gukora prediction even no kuri za data kwa turi kuvuga hejuru ziri times za time series data kwa dufite hejuru ni nge na isho gufasha gukora prediction. Kwa twavuga ngo nimba dufite GDP mu mwaka wa mbere na dufite GDP mu mwaka wa kabiri GDP mu mwaka ukurikiye gutyo gutyo uko bikurikiranye harimo yasine, ushobora gukora prediction ukoresheje iyi linear regression ukaba wavuga ngo noneho mu mwaka ukurikiyeho ni GDP tuzaba dufite anagute. Nimba muri uyu mwaka bigaragara ko depression wenda ikurikiye uyu mwaka ukurikiyeho ikurikiye noneho mu mwaka ukurikiyeho ubu bisaba bimeze gutyo. Niyo mpamvu uzasanga n'igihugu iyo kigiye kugira biriya usanga wenda barakoze prediction kera bakaba bavuga ngo tugendeye ku byo turi kubona ubu ngubu biragaragara wenda ko GDP yacu wenda muri 2050 2030 izaba ihagaze gutya. Icyo kintu wenda ukaba wakimenya ukoresheje linear regression niyo bakoresha nta kindi, cyangwa se nk'ibi bya COVID. Ibya COVID urabona hasohoka umubare buri munsi, nta munsi n'umwe basimbutse. Ufite ziriya nazo ni data ushobora kugendera bazigendera ushobora kugendera nimba wenda nk'uyu munsi twabonye wenda nk'abantu handi wenda nk'abantu ijana ejo hakandura abantu mirongo wenda tuboye ijana n'umwe ejo haka umunsi ukurikiye wenda hakandura abandi, ushobora gukora prediction ukawavuga ngo noneho wenda ku munsi wenda uzakurikiraho abantu tuzaba dufite uko byasa kose ushobora kuba ari benshi cyangwa se bakeye. Noneho niho bahera bavuga ngo tujye gufata majors, twavuga ngo dukomeje gutya tudafashe za majors twa turi kugana ahantu hari. Niyo mpamvu habaho ikintu cyo kuba bafata majors imbere ukareba uburyo mushobora guhonduringa mukaba mwakirinda ko abantu bakomeza kuzamuka, umubare w'abantu bandura bashobora gukomeza kuzamuka. Aha twa turi gukora kuri hano rwari urugero n'ubundi urabona iyo tuvuze IPV hano kwari yari amasiko n'ubundi byari continuous. Ikintu twashakaga kureba twa turi kureba SK anxiety ko umuntu yaba afite anxiety kuba umuntu yaba ari exposure kuri IPV. Hari aho bihuriye n'uko ushobora kugaragaza wenda ibimenyetso bya anxiety. Kuba umuntu yaba afite IPV score iri hejuru, eske hari icyo bivuze wenda kuba na anxiety score zishobora kuba ziri hejuru? Aho ngaho uko tubyumva twese ushobora kumva ko n'ubundi harimo ya positive relationship. Bya bindi twa turi kurebera hejuru muri correlation coefficient hariya twabonye picture ko hari ya correlation hariyo ya relationship. None iyi modo yo iza noneho ibishimangira neza
kuhari ya relationship hanga yigende kuri tableau urebe nkaka wenda hano dufite why ni dependent variable ni ya variable ishobora kuba affected na ya x niyo mpamvu niyo mpamvu rero sorry niyo mpamvu rero iyo wenda ugende nko kuri iyo uraninze muri spaces ikuzanira wenda kano gatabu ikuzanira kano gatabu uri able yo ku identifying ibirimo wamenya hano hari p value hano hari ya independent variable none tukagira na dependent variable ariyo y bishatse kuvuga ngo hano urebeye nko kuri itambo bishatse kuvuga ngo x ni yiyongera y izajya yiyongera ukubyeho 0.76 ubundi niyo interpretation y'itambo niyo ya contribution ya x kuri y x ni yiyongera kubera ko ingi ya b cyangwa murayibona y izajya yiyongera ubwikube 0.76 bo ano ugende wena ubyayindi twaraga nimba relationship urabona hano p value n'ubundi still iri ni ntoya cyane iri munsi ya 0.05 which means hari relationship hari ya positive relationship kubera ko iyi coefficient ya byonyine kuba ifite positive sign ni positive wenda niyo farumasiyo wakora mwanga ariko iyo hano hari negative bishatse kuvuga hari negative relationship bishatse kuvuga ngo kimwe n'ikiyongera ikindi kiragabanyuka cyangwa se kimwe n'ikigabanyuka ikindi kiziyongera cyo bishatse kuvuga wakugendeye nko kuri tableau x niyongera y iziyongera bishatse kuvuga ngo IPV score niziyongera anxiety score iziyongera wenda mu gihe kiranga sinzi niba hari umuntu ufite ikibazo kugira ngo dukomeze tugende gahoro gahoro hello ufite ikibazo yego ndashaka kubabaza ese muri kuno gupima diguri ya association ya correlation nuvuga ko ikoreshwa kuri types of ntabwo turi kukumva murakoze ntabwo tubumva ikibazo nabazaga ese kuri ubwoko bwose bwa data waba ufite ni ukuvuga ngo iziri kategoriko cyangwa iziri continuous iyi level ya correlation nk'uko turebye nimba harimo positive correlation cyangwa se negative correlation iyi test irashoboka ku bwoko bwose bwa data waba ufite nimba ziri continuous cyangwa nimba ziri kategoriko cyangwa ushobora kuba applied ahantu hamwe murakoze na ahantu hamwe ntuza ya mbere ugomba kubanza assumption ya mbere ni uko data zawe zigomba kuba ziri continuous bivuze ko muri kategori ko ntabwo ushobora gupima nimba correlation iri positive cyangwa negative just kumenya ko hari umenya ko harimo association gusa yes iyo ziri kategori dukoresha chi square test icyo kuri chi square nibaza ko wenda simbisobanukiwe ariko nibaza ko wenda byagarukira kumenya ngo harimo association cyangwa ntayirimo turebeye kuri ya p value ariko twamenya ngo ese iyo correlation cyangwa se association iri positive cyangwa iri negative ntabwo muri iyo twakoresheje chi square ntabwo ibyo dushobora kubimenya iyo twakoresheje chi square niyo mpamvu hazaho iyi step turiho niyo mpamvu hakurikiraho iyi step
iyo akurikiye iyi step noneho ugomba kumenya yasano noneho ihari ni iyi ese iyi variable ira contributing ku kigero kingana gute turi kumwe murakoze yego murakoze niyo mpamvu hariya ntabwo biba birangiriye hari ugomba gukomeza kugira ngo uvuge ngo analyze irarangiye umaze kumenya ko ziri continuous wamaze gusettinga kavuga ngo methodology zakoresha eske nzatestinga nkoresheje ka square kugira ngo ndebe association none niba kuri ka square wenda mana nakoresha na linear regression nubwo bitashoboka kuri nuza linear regression anga kuri category ko hari modu turi buze kubona zikoreshwa bitandukanye na variables ziba ziri continuous yeah twakomeza noneho nta gufa kubikora kuriya ugomba kubanza kureba nimba data zawe ikibazo gato Halo kubumva usubiye inyuma gatoya kuri iyo page uvuyeho hari ahantu kuri iriya equation ya aha mwavugaga ko y izagenda yiyongera ugendeye kuri multiple ya x cyangwa x uko yiyongereye y ziyongera kuri multiple y'iyo x ukubyeho 0.760 exactly hanyuma iriya b iriya b ntabwo ifite value iyi value ibira aha ngaha ariko nubundi ugenda witeranya kuri ya yindi nkuko tubibona hano muri formula hano tuba dufite b sorry iba yari ya constant tuba dufite abona iyo wanditse wenda nka formula ya linear regression cyangwa yari equation linear hano tuba dufite y iko wenda tuvuge b plus wenda B1X. Hano iyo wenda ugiye nko kubyinterpreta mpamvu ingi baba wenda ntabwo tuba tuyirengagije ijana ku ijana ahubwo tuba tuvuze ngo nimba y wenda ya x yiyongereye nimba yiyongereye y izajya yiyongera dufashe ya b tugateranyaho ya b1 tukubye ya x tuvuge bana nk'urugero reka mfate bana nk'abiriya twatuvuyeho bya age n'uburebure no kugira ngo pure ukore nimba ufite wenda uburebure bw'abana wenda wafashe noneho ukaba ufite abana batanu bafite uburebure noneho ufite na age zitandukanye noneho tuvuge ngo iyi x turayita age noneho iyi y tuyite ya height noneho tuvuge ngo x nono ibaye ingana wenda tuvuge umwana abaye afite nk'imyaka 4 eske y yaba ingana gute umwana afite abaye afite imyaka 3 y yaba ingana gute nono iyo dukoresheje uyu modo tubiranize muri spaces hano itakubidu iyo duhaye b birashoboka ko nabwo ishobora kungana na 0 birashoboka tugasigarana d1x tugenda dufata ya b tugateranyaho b1 ngo tuba tuyifite n'ingi ibiri muri modo muri output dufite noneho dukubyeho ya myaka nimba ya myaka turi gukoresha sizi nimba uri kubyumva ndi kubyumva nuko mwari muvuze ko iyi b mwari muri consider nkaho ibitari kubara nicyo nari nibajije okay nayire mu rwose it's fine thank you noneho hari assumptions zikoreshwa kuri linear regression kugira ngo uvuge ngo nakoresha linear regression kubavuga ngo data ziri continuous byonyine ntabwo biba bihagije ugomba kubanza kureba niba data nabwo zujuje ubuziranenge mbere na mbere cya kimwe kwavuganya za variable zigomba kuba ziri continuous noneho icya kabiri abagomba kuba hari linear relationship iri hagati ya za variable ebyiri iyo bavuze linear relationship ushobora kubirebera na kuri scatter plot
kuri ya scatter plot yo wowe na hari wabonye uriya murongo ugendewe no kuri ya correlation kuvuga relationship cyangwa se nayo ihari noneho assumption ya gatatu assumption ya gatatu akenshi muri za gatatu nandi kubwira ubaye ufite wenda tuvuge nk'uburebure bw'abana ngo uburebure bw'abana wenda wareba kuri standard deviation wenda ugasanga ni nini cyane ukompaye wenda n'ahandi iyo usanze ari nini icyo bishatse kuvuga mu bishatse kuvuga harimo yantera nini hari igihe ufite nk'amadata ugasanga harimo umuntu uri hasi cyane hari n'umuntu uri hejuru cyane dufate nk'amanota cyangwa iyo dufite nk'amanota mu ishuri ushobora gusanga ishuri rimwe ryaratsinze neza usanga bafite amanota yegeranye ako hakaboneka n'umuntu wenda ufite nka zero bose bibere muri za 50 40 30 hafi aho ngaho hakaza kubonekamo n'umuntu ufite ya zero cyangwa se hakabonekamo n'umuntu wenda muri ba bandi bafite amanota yegeranye hari nibura bagarukira nko kuri 50 ariko hakaboneka n'umuntu ufite nka 90 iyo variable rero nako izo data rero iyo zimeze gutyo iyo ukoresheje linear regression rimwe na rimwe birakugonga niyo mpamvu uba ugomba kureba kugira ngo uhandoringe icyo kibazo iyi data rimwe na rimwe ishobora kuvamo ushobora kuyikuramo rwose ibyo biremewe ngiyo outlier iyo tuyita outlier wagiye far from wenda yanuza ya sample tuyita outlier ishobora kuba ari ntoya wenda iri munsi ya madone dufite cyangwa se iri hejuru cyane birashoboka icyo kintu rero tugomba kumakinga sure yuko kitari muri data set zacu cyangwa se ushobora no gusanga harabayeho data entry basanga bayintariye bakoze data entry nabi ugasanga nabyo birakukoze noneho step ya kane sinzi ukuntu nibuze kubibasobanura ariko biboneka ryari dufate wenda nk'urugero ugiye nko kuri tere ibaza ubajije umuntu umwe noneho ukaza kugaruka n'ubundi stile kuri wa muntu ukarikodinga ko ari abantu babiri babajije icyo ni ikibazo cyangwa se ugasanga hari umuntu uri kubaza noneho hafi ye hari undi muntu noneho wa muntu wa kabiri we ugasanga ari gusubiza agendeye kuri bya bindi uwa mbere yasubije ngo kubera ko uyu nguyu yasubije gutya nanjye ndasubiza gutya none iyo icyo kibazo rero kirimo iyo icyo kibazo kirimo n'ubundi birakugomba ugomba kumakinga sure yuko umurespondent wa mbere atandukanye n'umurespondent wa kabiri iyo harimo icyo kibazo rwose kirakugonga ushobora gusanga harimo hari ibyo tubyita autocorrelation ibi biba muri econometrics ariko iyo harimo icyo kibazo rwose urabibona hano tugendera kuri izi variable rero iyo twaraninze autocorrelation hano iyo value iri ingana na kabiri angaha tuba dufite abari no autocorrelation hano nyine cya kibazo ntabwo kiba kirimo wa muntu wa mbere ntanda bahuriye n'umuntu wa kabiri cyangwa se wa gatatu bahuriye n'uwa kane ntawe babihuriye abarimo independence muri observation zazo ubusanga ziri independent nubwo hari ushobora gusubiza kimwe n'icyundi ariko ibyo nabyo urabibona noneho iyo usanze iri hagati ya kabiri na kane haba hari negative autocorrelation noneho iyo iri munsi ya kabiri iri munsi ya kabiri hano ibiri hagati ya 0 na 4 iri munsi ya kabiri aho ngaho tuba dufite positive autocorrelation rero ugomba kubanza kumakinga sure yuko ibyo nta birimo noneho iya gatatu hari ibintu bita ngo homoscedasticity sinzi ukuntu nibuze kubisobanura ngo yumve ariko iyo biraninze muri data uhita kubibona iyo data zawe zimeze gutya kugira ngo umenye ngo harimo homoscedasticity ni uko data zawe
ubona iyi chat yingi chat ya gatatu none iyo harimo heterocedasticity ni ibingi bigufite babishatse kuvuga ngo ya variance mu data yawe yagumye iri constant mu gihe hano yagiye ihindagurika rero iri kugenda ihindagurika bitewe nimba hano uri kugenda ukompara umuntu n'undi apana muri data set yose rero iyo iri kugenda ihindagurika hano ni ikibazo haba harimo ikibazo bita heterocedasticity ako iyo itagiye ihindagurika ya variance yagumye iri stable hano tuba dufite homocedasticity ari nayo badusaba kugira ngo urani uvuge ngo regression irakunze none hari indi ntuza ya nyuma aho njye ntabwo nkumvise neza sinzi niba mwansubiriramo hano rero kugira ngo ukoresheje ntumvise hano kuri assumption ya gatanu badusaba ko nanjye harimo ibintu numvise numvaga kugira ngo bigire yatangirira ku ya mbere twasize ku ya gatanu yatangirira ku ya mbere kugira ngo nabyumve neza uko bigenda assumption ya mbere yego kugira ngo umuntu abyumve uko bigenda bihura kuko kugera hano ntago nta kintu ndimo kubonaho keretse niduhera ako ka mbere umuntu akagenda assumption ya mbere kugira ngo uvuge ngo ngiye gukoresha linear regression ni uko data zawe mbere na mbere zigomba kuba ziri continuous twayisobanuye cyane noneho icya kabiri nimba ugiye kureba wenda relationship iri hagati ya x na y cyangwa se impact ya y kuri x impact ya x kuri y ugomba kumakinga sure yuko haba hariho linear regression linear relationship rero kugira ngo uyibone hari igihe ukoresha za scatter charts twarebye cyangwa se za scatter plot iyo ubonye uriya murongo ushobora gusanga hejuru tuzereka urebye nk'utu ducati gutya tumeze abishatse kuvuga iyo umurongo uzamuka gutya hano hari linear relationship ushatse kuvuga ngo iyo x ibaye nini y nayo iba nini iyo x ibaye ntoya y nayo iba ntoya bo hari n'igihe ishobora kuba iri negative nabwo birashoboka iyo y ibaye nini y iyo x ibaye nini y iba ntoya iyo x ibaye ntoya y iba nini urumva ni utuntu tubiri dutandukanye none iyo tubonye ya zero iyo tubonye ko ntayihari hejuru twari twabibonye iyo tubonye ko ntayihari nk'aha ngaha none iryo kwirirwa dukoresha linear regression iyo yari assumption ya kabiri noneho iya gatatu ni ukumakinga sure yuko nta kintu bita outlier zirimo outlier twayisobanuye hari igihe uba ufite amadata ugasanga hari data zagiye kure hari natanzwe na nk'urugero rw'amanota abenshi wenda hari nk'abarimu usanga mu ishuri kugira ngo ukomfirime wenda ngo abanyeshuri batsinze neza ukompare n'irindi shuri ni uko ugomba kuvuga ngo nibura iri shuri amanota yabo aregeranye ahubwo ushobora no kujya mu rindi shuri ugasanga harimo ntuza disparity ugasanga hari ufite make cyane hari n'ufite menshi cyane ugeranyije n'abandi noneho ayo menshi dufite nimba ari mu manota ayo menshi arimo ugasanga wenda yavuye yagiye kure y'abandi niyo twita outlier nimba wenda bari hagati wenda abenshi bari hagati wenda y'amanota wenda 20 wenda na 50 noneho akaza kubonekamo wenda nk'umuntu ufite 90 cyangwa se wujuje urumva aho ngaho harimo ikibazo nuza gukombana na rya shuri rindi ririmo bose begeranyemo amanota uraza gusanga ari byo byiza ukompare na rya shuri ririmo amanota harimo abantu bafite menshi cyane hari n'abafite make cyane ushobora guhita kuvuga wenda iki gishuri wenda nk'iri shuri hashobora kuba harimo wenda ikintu cyo kudakorana harimo ikintu cyo kutumvikana
ibintu nk'ibyo nk'ibyo icyo gihe ari kurebera kuri standard deviation ariko mu gihe data zawe zimeze gutyo ugomba kubanza kuzi ntabwo mvuze wenda ngo uzazita kuzeremera ntukoresha linear regression ahubwo iyo hari uburyo ushobora gukonnectinga ukaba wavuga ngo iyi data nshobora kuyikuramo cyangwa se hari uburyo bundi ukaba wenda wakarikira mwayene ni uburyo bwo kugera za misi bwo kuba wakora mu za misi kugira ngo wirinde za misingi kabavuga ngo uyu muntu ngiye kumukorera mwayene benshi murabizi nk'abarimu iyo wenda harimo umuntu watsinze neza wa utaratenda inzu wenda nka kati runaka cyangwa se assignment runaka ashobora kuvuga ngo ashobora kumukorera mwayene ariko nkaza kubona ya manota nuwo nguwo nawo ntabwo umukuramo ahubwo iyo ntuzi ushobora kuyikuramo iyo utayikoreye mwayene gutyo kugira ngo uyiconnect uyikuramo its fine rwose birakunda noneho ugasigara na ba bandi basa ngaho data zabo zisa ngaho zegeranye noneho iyi ya kane nimba kugeza aha ngaha turi kumwe excuse me Josias ese iyo data kuba wadesida kuyikuramo nibaza ko byaterwa na type ya study wenda urimo gukora kuko ari data wakorektinze like wenda urafata some measurement ariko zihindagurika on field ese iyo data wapfa kuyikuramo gutyo gusa wabigenza gute iyo data urayikuramo rwose ukabisobanura tuvugana nk'urugero nta nta data zizabura mu isi ugomba kubyiteka kubwira nk'urugero niba ufite nk'abantu mirongo inani ugasanga wenda abagerageje kuguha ibisubizo ni abantu wenda tuvuge 75 za misingi mbo ushobora kuzisobanura wenda ukaba wavuga wenda ikibazo cyabayeho wenda missing zabayeho tuzikamo sigana wenda sample y'abantu abanaba n'ingiyi nayo wayikuramo ukagaragaza wenda ikibazo wanyemera ngakoresha urugero wanyemera wenda ngakoresha urugero rwa study yanjye n'amadata ndimo gukorektinga nubwo ntarahura nabyo ariko nta kibazo Okay, nubango jewe study yanjye yes urakoze study yanjye ndimo gukora kuri air quality and its specifics nubango iyo ndimo kureba air quality muri schools bitewe na environmental factors ziri surrounding school the air quality may change at any time the concentration tuje like turagusanga wenda nka saa mbiri concentration ni wenda ni 85 ariko saa tatu cyangwa saa yine kubera change zibaye aho ngaho igatumbagira ikaba yagera nko ku 150 cyangwa n'120 ni urugero urumva hajemo a big difference ntabwo iratumbagiye cyane kubera maybe wenda outside baratwitse cyangwa habaye traffic jam habonetse imyotsi myinshi icyo gihe the quality of air will be changed mu buryo bugaragara cyane ubone ibipimo birazamutse iyo data se nazayivanamo urakoze eske nimwe si ikibazo cya mbere nimwe ni ukuvuga ngo ishobora guhinduka ako kanya nyuma ku yindi saha najya gufata ikindi gipimo nkasanga yamanutse yasubiye kuri wenda mu bipimo byari biringaniye 80-90 ariko cyagiye nkaza kubona ko yigeze kuzamuka cyane kuko nimba mfashe ibipimo buri saha ku isaha runaka ashobora kuba ikintu runaka cyatuma ibyo bipimo bizamuka noneho wenda nyuma ya yasa naza kongera gufata ikindi gipimo cyo ku yindi saha asanga byasubiye wenda muri range isa nk'aho iri nomo ukurikije n'ibindi bipimo nari mfite mu yandi masaha iyo data nayikuramo se nicyo nibazaga umva ukuntu ibintu bimeze yonyine kuba uvuga ngo hari fagiteri ishobora kuba wenda kuba byonyine wumva ko haba hari fagiteri wenda ishobora kuba zateye wenda ikintu wenda kuba cyamera gutyo ni mesaje ya mbere imbere na mbere ushobora gukuramo aho ngaho ushita kumenya ko hari ikibazo
namye ndashidikanya byonyine ko buri ukuntu uri kubivuga iyo umaze kumenya ko byatumbagi bita kumenya ko ari ikibazo noneho watifu cya kibazo noneho utayikorekitinga noneho ukavuga ngo nimba ubu ngubu bibaye kubera iyi kese wayi ntasubira noneho nkabikora noneho nkareba wenda iri ntuza itari itatumbagiye cyane akaba ariyo nkoresha angaho uba wumvishe ko nubundi harimo ikibazo nubundi ni cya kibazo nubundi still kizazamo hano usange kirimo kirakugonga muri linear regression ugomba kugikorekita rero mbere bashaka angaho ufite ubundi nimba wagiyeho mbere ugasanga yatumbagiye wasubireho bwa kabiri ikibazo rwose kigakemuka ntabwo uyikuramo ahubwo ni ugushaka igisubizo cy'uko yahinda ushobora kutayikuramo ariko ukaba washaka igisubizo kugira ngo uze guhanduringa cya kintu nimba turi kumwe arudo gatoya sori gatoya none nkurikije ibyo ngibyo ni nk'aho afite data eshatu sibyo umva harimo fluctuation noneho ubifashe tuvuge mu gihe cy'iminsi nkingahe ntushobora gukora linear regression ku buryo waza predictinga ukavuga ati nyuma muri gihe data mfite z'ibibiri nyuma y'igihe iki n'iki bishobora kubyara ibinini halo ntabwo ni kukumva dusubiramo bo nkurikije urwo rugero mugenzi wacu atanze urumva hari data ya collectinze ku munsi umunsi umwe on different period ese uzi collectinze tuvuge mu gihe runaka muri periode runaka ntabwo ushobora gukora linear regression noneho ku buryo uzana predicting avuga ati nkurikije ukuntu nagiye mbi collectinga igihe iki n'iki n'iki after a certain period hashobora kuzaba ibi n'ibi what do you think ugakora ya predicting yego reka ngo dufate nk'urugero sibyo tuvuge uri gushakure ubu predictinga tuvuge ngende kubumva sinzi impamvu kandi namaremo volume ubwo turi kukumva yego bose turi kukumva nta kibazo dufashe nk'urugero biriya by'ikirunga cya Nyiragongo bo bakurikije ama statistiki bagiye bafata bavuze ngo nibura after 20 years habaho kiraruka ni ukuvuga hari data bagiye bafata igihe runaka noneho ku buryo bashobora kupredikti halo bakavuga ati noneho uko bigaragara wipredikti yuko iki kirunga nubwo yenda gifite izi seismic izo earthquake zigenda zibaho many times ariko ni ibintu biri pasajeri by'igihe gitoya kuko dukurikije statistiki bagiye bafata from mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi uko byagiye bigaragara ko kiruka after 20 years ni ukuvuga baraprediktinga bakavuga ati nubwo cyarutse this year gishobora kongera kuzaruka after 20 years aho ngaho birimo birumvikana rwose donge ikintu ngende kuvuga hano tuvuge na nk'urugero reka mpa urundi rugero wenda rworoshye yego kare twavuze ku kintu cya GDP mu Rwanda GDP uzi ko buri mwaka hasohoka umubare buri mwaka hasohoka umubare wenda dufite wenda dufashe wenda nk'imyaka 15 n'itanu ugasanga wenda umwaka wa mbere dufite umubare umwaka wa kabiri habayeho increase ntoya umwaka wa gatatu increase ntoya umwaka wa kane kagabanyukaho gatoya cyane umwaka ukurikiyeho kiratumbagira cyane noneho umwaka ukurikiyeho
usanga nubundi yagarutse ari ntoya gutyo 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 izo data nuzikoresha zimeze gutyo zizaguteza ibibazo n'ubundi ushobora kubona ibintu biri bias ako nimba umenye ha nimba ubonye ya pwe ukamenya za ya data yatumbaye wamuba igisubizo ujya nukugishakira igisubizo na ruga ngo ni gute nshobora guhanduringa ikibazo kuko tuzi ko muri linear regression iki ngiki sore gato hari ahantu tutakumvishe neza subira inyuma gato hari phrase yikupye kubera connection ye ntabwo nakumvishe neza nari ndi kuvuga ku bijyanye na GDP nimba uhisemo gukoresha data za GDP GDP uzi ko ari umubare usohoka buri mwaka sibyo noneho ugasanga wenda dufashe nk'imyaka 15 turashaka gupredictinga tumenye wenda tubuye noneho wenda mu myaka tubuye wenda nk'itanu uvuye kuri iyo myaka 15 wenda tuzaba twafashe ngo bisaba bimeze buze kugira ngo ibintu byawe bibe biguhe icyo nakwita unbiasedness ntibizemo ya mahereri ibya bindi twavugaga ari nawe turi kwirinda no kugira regression wenda ufite data ubwa mbere ubonye nimba umwaka wa mbere ubonye nta kibazo uwa kabiri ubona wenda hazamutseho gatoya icyo hazamutseho gatoya n'ugasanga cyaratumbagiye kiramanuka cyane noneho ukurikiyeho ugasanga n'ubundi wasubiye muri bwa buryo muri wa mujye twa turi kugenderamo aho muri ya data cyatumbagiye cyane ya GDP yatumbagiye cyane ugomba gushyiraho akabazo none ukabanza ugafata za data zindi ufite noneho ya data wabonye yatumbagiye cyane ikiba gisigaye ni iki ni ugushaka igisubizo ukuntu ushobora kugihanduringa kugira ngo ya linear regression yawe ikunde eda ushobora kuvuga ngo hagati ya wa mwaka wenda wa mwaka watumbagiye tuvuge nimba ari bibiri GDP yatumbagiye muri bibiri ariko muri wenda tuvuge mu 1999 wenda ibyari neza noneho muri 2001 naho nabona byari neza ushobora guhita bavuga wenda hari uburyo butandukanye bwo guhandura ingibazo ukaba wafata wa mubare ugateranyaho ubu ngubu wenda ukaba washaka mu yene ukaba wayishyiramo aho ngaho cyangwa se iyo bitari mu ubu buryo nibyo nari ndi kubabwira iyo ubwo buryo bikunze bikuramo kugaragaza ko harimo missing wenda kuri ntuzaruna nta kibazo rwose kiba kirimo ni ukubigenza ya aho kugira ngo biguteze ibibazo uzi ko ni ibintu birimo biasness bikura ukavuga wenda mu bantu ukora mu bantu 50 ushobora gukora mwa yene ukavuga mu bari ukurikiyeho wenda ufata ya mibare ibiri ikurikiranye kugira ngo ukorere wa wundi urimo hagati wa wundi ufite ikibazo ufata ya mibare ukayiteranya wenda ukaba wakora mwa yene ukayishyira mwa ari iti fayini mu buryo bwo kuba wakosora ereri iri mu madata bo tugeze kuri ntuza ya kane iya kane rero iya kane uri gutestinga nimba nta uye wenda narimba hayo nk'urugero yego wi ni Joseph nashaka kubanza kugira ngo tumenye yenda niba abantu kuko twagiye tubabwira ko ari isaha imwe nizeye ko nta kibazo turengejeho iyi minota turimo turenzaho halo nta kibazo rwose n'ubundi sa ubundi twayigize amasaha abiri nta kibazo rwose halo reka turyitsemo wakomeza Joseph dukeneye dukomeze nakomeza bo twa turi kuri ya kane kugira ngo nyisobanure neza kugira ngo muyumve ikibazo kibonekamo ryari ikibazo cyawe tukoresha kibonekamo ryari iyo ubajije nk'umuntu wenda ufashe nk'umuntu ukamubaza kabiri
nuko bamwitirira abantu babiri batandukanye iyo uraje urambajije ngwaye ibyanjye urarikodinze none wongeye uraje urambajije wongeye urarikodinze ariko nujya kurikodinga urikodinze mu buryo bubiri butandukanye uvuga ngo n'abantu babiri batandukanye nujya gukora ntuza analyse ibyo bintu bishobora kugonga cyangwa se bigatuma ubona ibintu birimo bias neza ariko kimwe na wa muntu wenda nimbubajije nk'abantu babiri wenda begeranye asanga uri hafi y'uri kubaza asubije biri simira nibyo wa wundi yabajije kugira ngo avuge ngo uyu nguyu kubera ko yasubije ibingibi ngo nanjye nasubize ibingibi aho ngaho ushobora kubona mu kibazo cya autocorrection ushobora kubona autocorrection abari positive cyangwa se negative kugira ngo bimenye rero nibyo tuzabona muri space ni turaninga hagati ya 0 na 4 iyo haje umubare uri hagati ya 0 na 4 nibwo tuvuga ngo harimo cya kibazo cya autocorrection iyo ari kabiri haba harimo nta autocorrection birimo iyo yari kuva munsi ya kabiri haba harimo positive autocorrection iyo ari hejuru ya kabiri kugera kuri 4 ubwo haba harimo negative autocorrection ibi tuzabibona nitugera muri pratique bo ya gata ubundi neshishatu ya gatanu rero ugomba kureba nimba harimo ikintu bita homoscedasticity homoscedasticity rero n'ukuntu nakibasobanura kugira ngo mucyumve ariko ni mu gihe uri kugenda ugerageza ugakomparinga buri data yawo wampaye agerageza kuyikompara n'iyundi ikompara n'iyundi ugerageza gukarikira ya variance iyo usanze variance iri kugenda ivaria aho ngaho haba harimo ikibazo cya heteroscedasticity noneho data nziza rero ni za data zidafite icyo kibazo data ntuza itari kugenda ivaria standard deviation cyangwa se variance iri kugenda iba stable wenda tugende kuri izo chart wenda tuzazireba ngingi urabona ko yagiye vary niyo mpamvu ubona chart itandukanye n'ingi iri hano rero niyo nziza iyo ubonye chart yawe imeze gutya ishatse kuvuga ngo ya standard deviation cyangwa se variance yagumye constant ubibona kuri iyi chart none hari indi chart dukoresha hano dushaka kureba nimba biri normally distributed dukunye nayo sobanana iyo ubonye chart mu distribution y'ama residues aho dufata mean mu ma muri independent variable ukuzikoreye mean none ukagenda ufata mean ugakuramo buri value ya x nimba ari x mean zo kuri x ugakuramo x none izikoreye ntuza iyo ukoresheje histogram ushobora kumenya nimba biri normally distributed angana rero ubonye biri normally distributed bishobora kuguha umurongo wo kuvuga ngo nakoresha linear regression nk'aka gaca turabona hano turabona ngiyi curve hano ita kubona ko bi normally distributed angaha tuyita nka iyi kabe iyo ubonye imeze gutya nzi ukuntu ni bigusobanurire uyu iyi chat niyo igaragaza ko biri normally distributed ukoresheje histogram kandi tuzabona zabisobanura wenda nitugera muri pratique wenda muzabyumva neza noneho tuvuye kuri continuous variables niyo ukoresha linear regression iyo twatuvuyeho ariko mu gihe ufite dependent variable imwe ufite na independent variable imwe urumva ufite variable ebyiri imwe independent indi dependent imwe dependent indi independent noneho iyo iyo usanze variable zawe ziri categorique n'ubundi uri mu muryo umwe ahandi wakoresheje chi square n'ubundi still nibwo uri bumanuke urashaka kureba wenda nimba ya level of education ifite wenda impact cyangwa se hari icyo ushobora gukontributinga ku buryo umuntu wenda ashobora kuba yaba ari expose kuri IPV umaze kumenya ko ziri kategori ntabwo uzakoresha iyi tuvuyeho hejuru dukoresha logistic regression model i logistic regression nayo rero idiringana n'ibintu biri kategorike urumva iyo uvuye kuri chi square
kurikizaho iyi logistic irrigation oriye yo gukoresha iyi ngiye yituvuye irrigation. Ikintu cya mbere rero ugomba kubanza kumenya kuri logistic irrigation, dependent variable yawe igomba kuba iri binary cyangwa se iri dichotomous. Binary nka kwa kundi ushobora kuba iyo ugiye na nko kureba ino dufate mu rugero factors associated with the physical IPV ni one factors ishobora zifitanye isano no kuba wenda umuntu ashobora kuba exposure wenda kuri physical violence. Bara tubujyana nk'urugero zari twarega nimba dushaka kureba wenda nimba education irimo nimba wenda kuba umuntu yabakenye ahantu umuntu aturuka ese kuba yaba ari umukene ahantu eda kuba uturuka muri province runaka hari uruhare bifitemo kuba ava wenda mu cyaro cyangwa se atuye mu mujyi hari influence bigira ibintu nk'ibyo ngibi. Nimba ushaka ngo kureba ngizo variable zose mfite urumva zose ni categorique. Nawe ikintu uzakora kugira ngo ukoreshe logistic regression no kuzabanza ku making sure yuko ya dependent variable yawe iri binary. Eda urashobora kuvuga ngo umuntu yigeze experiencing IPV yes or no, ugomba kuba ufitemo utwo tuntu tubiri kugira ngo uvuge ngo iyi ni binary cyangwa se si binary. You need dependent variable yawe. No, independent variable ni za zindi zisanzwe ziri categorique. Ubu icyo gihe uzareba ese kuba umuntu yarize hari aho bihuriye no kuba adashobora kwenda kuba exposure kuri physical violence wenda iki kintu wenda ukaba wakenda. Icyo gihe ukoresha logistic oriye yo gukoresha linear regression. Aha ngaha rero nayo ifite amasumption kugira ngo uvuge ngo ngiye gukoresha inge. Aha ngaha bitandukanye n'inge twatuvuyeho hejuru. Hano ya dependent variable yacu igomba kuba iri binary. Hano ubwo bari yes na no. Wigeze experiencing IPV yes or no. When uyo niyo variable ugomba kuba ufite ni ya dependent yawe. Ni ya dependent variable yawe ufite mari. No, icya kabiri. Hano ibitwa wenda twagerageje no kubivuga hano n'ubundi still observation is ufite ugomba ku making sure yuko observation is ibyo natanze nta hantu bihuriye n'ibyundi usanga wenda nimbumbajije wenda nk'ibintu uraza gusanga ibyo nakubajije ibyo wambajije ukoreze repetition n'ubundi ugasanga nimba wakoreye wenda nk'abantu babiri ugasanga wangaruyemo kabiri ibyo bindi bishobora kuzana wenda biasness cyangwa se mu bantu wenda bakukinga done ugasanga umuntu yicaye hariya ari gufiringa questionnaire ari kubikora wenda uko yiboneye naha ngaha bishobora kugonga. Ugomba ku making sure yuko umuntu ubajije araza kuba atandukanye n'umuntu uri buze gukurikizaho bya bindi n'ubundi still twatubuye. No, iya gatatu there is to be little or no matriconiality. Matriconiality rero hano baba bashaka kuvuga ni iki kuri muri my independent variable ubufite nimba ugiye wenda nko kureba factors ziri associated wenda na IP exposure ugomba ku making sure yuko muri ziri ya independent variable ziri independent variable ubwazo nta sano nini ihari. Ufate wenda nk'urugero tuzi ko umuntu kuba yaba afite depression bishobora no kugaragara na ko afite anxiety. Ntuze kuvuga ngo nafata ya anxiety nimba wamaze kuyikode hari ukuntu ushobora kuyikodinga nayo ikaba kategoriko wagendeye ku byo bita ngo kato ngo uyu nguyu afite anxiety uyu nta anxiety afite deja aho ngaho nimba akoresheje yes or no ushobora kuba yigize kategoriko ariko nimba ari amascore ya anxiety cyangwa se depression ntabwo ari amascore bitume dukoresha iriya tuvuyeho hejuru hako nimba yabaye kategoriko yize se nano agaba ikiri continuous rero iyo bimeze gutyo nubwo ugafata a depression wenda ni independent na anxiety nawe ni independent ugasanga wenda zose zigize independent kandi zije muri model imwe. Noneho izo zose wenda uri gushaka kureba nimba hari uruhare wenda ifite ku muntu ya wenda
victim na IPV wenda nk'icyo kintu wenda ushobora ugasanga iyo bimeze gutyo rero ziri ya variable urumva ziba ziri kugenda zi ubwazo nimba zifitanye isano nini ubwazo hagati yazo ibiteza ikibazo ugomba ku making sure yuko independent variable zawe nta sano nini iri hagati yazo niyo muza ya gatatu nono ya kane hano nubundi still ni linearity asanga ari muri linear relationship linear relationship anga nabwo ushobora gukoresha even ni iri ya chi square ushobora kubibona uvuge ngo kuba umuntu anga uyenda ku bintu by'ama frequency tujye wenda nk'urugero tuzi ko umuntu wenda uva wenda nko mu cyane tuzi ko wenda ko ariyo wenda virusi ngeye wenda sinzi nini ishobora kwenda kubibona kwenda bitewe n'ukuntu umuntu aba ari umukene akabura wenda ibyarya bikamuvira wenda ibintu by'amakimbirane abo bavuga ngo wenda nk'abantu benshi mu mujyi byo gusanga nimba warakoreye na nk'abantu 50 ugasanga muri ba bandi be experience in the IPV mu cyaro nasanga wenda dufite 60 ku ijana ariko wagera mu mujyi ugasanga dufite wenda 40 ku ijana aho ngaho urumva harimo yasana nawe ushobora kwireberamo ukaba wagera wenda nk'ikintu ukuramo subibone muri chi square kuriya ntabwo ari chi square nubwo ntabisobanuye ntabwo ari chi square gusukuramo ariko haba harimo n'amafrequence ashobora kuguha image ikintu ushobora kugenderaho ikindi cya nyuma ni uko ugomba ku making sure yuko sample yawe aba ari nini cyane ufite sample nini ishoboka byo kuvuga nimba urakoresha abantu 10 uvuge ngo raninga logistic regression ntabwo wayikoresha ugomba ku making sure yuko nibura ufite abantu benshi bashoboka muri sample yawe sample nziza minimum baba bangahe minimum baba bangahe ko watuye ngo sample nini ishoboka iyo umuntu atajya munsi yaba ingana gute minimum ntabwo biterwa na population ufite tuvuge wenda nk'abanyarwanda uvuze ngo ugiye gukorera wenda mu rwanda urangiza uravuga ngo urakorera abantu 50 wenda uzarebe nka data set za DHS ukuntu ziba zingana population bwayo niyo ukuramo sample urabanza umenye sample population ukuntu ingana none umenye umubare ndibuze gukora muri iyi sample wenda hari formula zikoreshwa hari formula zikoreshwa ushobora gukoresha kugira ngo ukore creatine sample bitewe na nuzo ufite na population ufite nubwo hari iki gihe kibaho ugasanga umuntu arimo arayigabanya wenda n'ibitewe na condition runaka ariko aho ngaho ushobora guteganya ibintu birimo biasness nimba wabonye sample mwena muri population y'abantu 100 sample wenda ikagwa abantu 80 warangiza ugakorera abantu 20 umenye ko uri gukomitinga rero hari formula zibikora byoroshye noneho hano n'ubundi still nimureba hano twari turi kureba ikibazo twabazaga twarebaga factor associated with physical IPV mu Rwanda hano impamvu tuzakoresha logistic nuko ziri categorique ubwazo noneho twa dufite na dependent variable e binary igizwe na yes or no yigeze experiencing IPV cyangwa no icyo kintu ukakimenya noneho urangije kukimenya biguha fomu yo kubakoresha iyi noneho nk'urugero hano ever had physical violence none urebeye wenda nka type of place of residence izi ni chi square twakoresheje urebeye hano ushobora kubona yantuza p value nini cyane bishatse kuvuga kuba umuntu wenda yaba atuye mu cyaro cye cyangwa yaba atuye mu mujyi ntabwo bihuriye wenda no kuba ya experience na IPV bishatse kuvuga ngo uri mu mujyi ashobora kuba ya experience nga ya violence cyangwa se uri mu cyaro ashobora kuba ya experience uba bishatse kuvuga ngo there is no association ikindi wealth index
abona nako yeye kuri piva abona ko ari 0.025 abona ni ntoya cyane munsi ya 0.05 ano kubera ko itwereka relationship n'imbari ya association it's fine ntacyo ubishatse kuvuga hari isano bifitanye ako nubwo tuba tubibonye gutyo ntabwo biba bihagije none tukareba no kuri province urabona ari nini kuko umuntu yaba atuye wenda mu karere muri province runaka nta mibare yo kuba yaba ya experiencinga ya IPV twavugaga noneho iyo urangije nababwiye iyo urangije kureba nimba bifitanye isano za variable wabonye zifitanye isano nizo n'ubundi ugarura muri logistic regression model ntabwo byose biriya twabonye nimba ubonye ko province nta ruhare ifite kuba umuntu yaba atuye muri province runaka nta ruhare ifite nta association ifite urayizanira iki mo hasi ntabwo uyizana ureba za zindi zifitanye isano akaba ari zo uzana usibye ko muri intuza zimwe na zimwe wenda tuvuge nko muri health cyangwa se n'ahandi runaka hari igihe usanga bafite p value ngenerwa kugira ngo bavuge ngo iyi ngira aza kuza muri moda wenda nko muri health ubusanga kugira ngo bavuge ngo iyi category cyangwa se iyi variable iraza kuza muri ya moda muri ya logistic model nuko ya p value nibura igomba kuba iri munsi ya 0.2 wenda bakaba bafite wenda nk'icyo kintu wenda bagenderaho iyo variable iyo condition bagenderaho kwaiza kubera ko iri ya logistic regression model nayo ntabwo ushobora kuzanamo variable imwe ugerageza gushyiramo variable nyinshi zishoboka ari gihe ushobora kuyiraninga ugasanga p value ya variable witaga kwa hari ki ya key variable uri kubona p value n'ubundi uri kubona iri hejuru ya 0.05 iyo bimeze gutyo rero ugerageza gushyiramo variable nyinshi ushobora kugenda kuri iyo condition ivuga ngo urashyiramo za variable zifite p value muri chi square iri munsi ya 0.2 wagenda kuri iyo condition ngira ngo mu mapepa menshi wenda muzajya mubibonamo hari aba bafite izo bagendera kugira ngo uvuge ngo variable iraza kuza muri modo cyangwa se mbizemo no ugende nko kuri n'ubundi niyandi kwa tukiri kuranira twa turi kureba za variable tugire izo dutoranyamo kugira ngo zize muri moto twa tukiri kuraninga chi square nureba hano mass media exposure ku muntu wenda yaba mu radio ibiki byose yaba agira access ku makuru hari icyo bishobora kumufasha wenda kuba ya adashobora kuba ya experience nka ya physical IPV the same kuri education y'umugore kubona ko umugore yakiga kuba umugore yakiga ari cyo bishobora kumufasha wenda ku ntabe yakishora muri ibyo ngibyo izi variable zose ni categorique none twa turi gushaka kureba izo tuzana muri ya modo yacu nimba tumaze kuraninga ya chi square tukambona wenda harimo ya association harimo ya relationship none ntabwo tuyimenye ahubwo none tugiye kuyirebera muri ya modo tubuye ngo ya association ni iyi ya relationship ni eske ni positive cyangwa se ni negative ubwo hano kwa dufite variable zisa nkaho zabaye significant kuri chi square n'izindi twa twabonye wealth index tukaziba tuzayibona mass media exposure human cyangwa se education y'umugore cyangwa se y'umugabo byose bifitemo uruhare nawe n'imyaka wenda y'umugore nayo ishobora kubigiramo uruhare none iyo turangije kubona ibi noneho twabizana muri ya nda yacu tukareba iyo uraninze iyi modo rero ntabwo ari igitangaza ko wabona za zindi zose twari dufite twabonaga zifite isano ni dependent variable yacu wagera hano ugasanga nta sano bifitanye yabayeho sorry izi ni p value ngira ngo murazibona izi nge zose zimanuka hano ko zose zabaye not statistically significant usibye iyi ngiyi sorry usibye iyi ngiyi
the highest education level. Urabona ko hano twari dufite nubwo wenda kakantu ka cyano ariko iyi niyo yari tuza ubona ko twari dufite 0.04 education level. Ishatse kuvuga ngo kuba umuntu yaba afite ako narebeye hano ya B iri negative bishatse kuvuga kimwe iyo kiyongereye ikindi kiragabanyuka nicyo bishatse kuvuga. Iyo hari negative relationship bishatse kuvuga ngo kimwe kiyongereye ikindi kiragabanuka kuvuga iyo education y'umuntu azamutse wenda akaba yagira education iri hejuru level iri hejuru hano hari impact bigenda bigira wenda kuba yaba yagira ya experiencing ya IPV hano yango murabibona urabona za zindi zose za zindi twavugaga nta zirimo none ntabwo bari igitangaza iyo bimeze gutya rero kugerageza ugashyiramo izindi variable zishoboka ukugenda uzongera ariko ugashyiramo nibura izi ze bosho gusanga zidafite p value iri munsi ya 0.05 ariko ukagerageza gushyiramo za zindi zifite p value yegereye ya 0.05 hano izi zigenda zihinduka rwose ugenda ubibona niyo mpamvu ushobora nko gusanga nimba ari ufite key variable zawe ugasanga muri muri kuri chi square birakunze ariko wareba kuri muri iyi modu ugasanga bibaye ikintu kiri not statistical significant ntabwo ucika intege rero ahubwo icyo biba bishatse kuvuga gerageza ushaka utundi tu variable utwongeremo bigeraho rwose bigakunda nimba wabonye n'izi ngizi wabonye zitabaye significant zigenda zihinduka ugasanga n'ubundi tuzagendana tubibona nitujya muri pratique. Ntabwo ndibuze gutindana kuri multiple linear regression. Multiple linear regression ni nka extension ya linear regression yandi twatuvuyeho kuri nuza ziri kuri variable ziri continuous. Ariya tuba dufite dependent variable imwe dufite na independent variable imwe. Hano neza neza ni bimwe usibye ko hano independent variable ziba zabaye nyinshi. Ubujye wenda nk'urugero hano dufite hano zanuza za yama independent variable wenda twavugaga hano niba dufite wenda nk'urugero tuvuge wenda kuba umuntu ashobora nko kwiyahura kuba umuntu ashobora kwiyahura ashobora guterwa nk'urugero na depression ashobora guterwa na anxiety ashobora guterwa na ntuza wenda mu muryango ntiyabiro hasi wenda twavuga ngo ni mu muryango urumva izo ni variable wenda zitandukanye ahubwo ugomba kubanza ku making sure yuko iyo yanditse ati na depression ni ibintu bitajya bisigana akenshi biba bifite na ntuza n'isano iri hejuru kubishyira muri modo imwe rero akenshi urabigonganisha ugasanga birimo biraguha ibintu biri biased ugomba wenda dufate nka suicidality wenda dufate na anxiety urumva ni variable ebyiri ziri independent bitandukanye n'iriya yo hejuru nubikoresha hano icyo gihe nta yindi modo ushobora gukoresha warangiye gukora ziriya correlation coefficients warebeye nimba relationship iyo wazizaniye rimwe rero muri modo zabaye nyinshi oriye yimwe icyo gihe ukoresha multiple regression oriye gukoresha linear regression bo assumptions zijya kumera kimwe nawe wagomba kuba hari linear regression yanuza bigomba kuba haba ari ziri normally distributed za residue ariko tuzabireba dufite ya chart linear curve noneho hano naho ugomba ku making sure yuko za independent variable n'ubundi nta multicollinearity irimo cyangwa se nta usanga ubwazo zifitanye isano nini cyane kuzizanamo rero zifitanye isano ubwazo ziza gutezamo ikibazo ibyo rero ugomba kubyirinda bafata iyi ni correlation coefficient iyo iri hejuru aho ngaho kuyikoresha byaba ari bibi nibwo ubundi tuvuga ngo harimo multicollinearity niho hari irya sano rinini ari nka 80 wenda na 0.85 iyo byatangiye kurenga 0.80
abari mu kibazo ariko iyo ziri munsi ya 0.8 it's fine wenda tuvuge depression anxiety ubaye bitestinze bitewe na data zawe ufite ugasanga ya correlation coefficient wenda iri munsi ya 0.8 aho ngaho wakoresha nta kibazo wazikoresha zombi muri moto ariko bisanze biri hejuru ni ikibazo bisanze ziri hejuru ukoresha imwe indukayibona cyangwa se ukazikoresha ukwazo kuvuga ngo nimba ufite wenda suicidality anxiety na depression ushobora gufata depression suicidality anxiety depression aho ngaho rwose ushobora kubikoresha bigakunda kandi ushobora kubonamo izirika cyangwa se hari ibintu byo muri ekonometri ntabwo nibuze kubibazanamo byo gukorekitinga iyo nayo iyo usanze harimo icyo kerere cyangwa se harimo icyo kibazo ntabwo ari rero ahubwo ni ikibazo kiba kirimo usanze harimo icyo kibazo hari uburyo ushobora kugihandurira zantuza ukaba zigabanya za correlation coefficients ushobora kuba wazigabanya iyo wemeye kuzikoresha zose muri modingo ako ubonye ubwo buryo budakunda wagenda ufata imwe imwe uzishyiramo gutyo n'ubundi stiri Joseph hasigaye iminota 9 ndibaza niba abantu babaza mbaye bafite ibibazo cyangwa yenda wari ugiye gusoza kugira ngo kuko hasigaye igihe cyatujyana wenda ukaba wabaza kugera bakore twakoresha iminota isigaye kugira ngo babaze niba hari abafite ufite ibibazo mwabaza ngirango iyi sesiyo irasa nk'iyumvikana wenda hari igisigaye uko njye mbitekereza ni practical session kugira ngo izi type of analysis twagiye tubona wenda abantu bazazikore ntabwo wenda nzi uko bizaba bimeze ariko nimba tuzagira different database ku buryo tuzaba ngo tugiye gukora chi-square test abantu bakaba bafite database runaka bagakoreramo abantu bose wenda bakaraninga chi-square test bivuze ko bagomba kuba bafite za data ziri dichotomous wenda twagera ku gihe cyo gukora logistic regression bakaba dufite wenda iyo data set twajya gukora iriya correlation coefficient tukaba dufite za data ziri continuous ku buryo abantu bakora izo analyse donc mu buryo buri practical kugira ngo turusheho kuba twakumva iyi theory ni nziza iranumvikana ariko izumvikana neza hari tugeze kuri practical session ntabwo wenda nzi organizer wa training wenda Joseph yatubwira cyangwa na Josias wenda uko bizaba bimeze kugira ngo tumenye the next step niyo yadufasha kubyumva neza murakoze actually nkuko babibabwiye nuko twatangiye tuvuga ko tugomba kugira theories none tukagira na practice hano nubwo mubona wenda izi theory hari n'indi powerpoint ya practice ibingibi byose n'ubundi site twagiye tuvugira mwanga tuzakora ku buryo tubasharinga data muzamuzifite bo twatuzi ko uyu munsi nibura tuza gutangira practice nubwo bitadukundiye ako nta kibazo rwose for the next session ndakeka wenda tuzahita ko tuyitangira sibyo urabona ko twatuvuye kuri multiple linear regression n'ubundi hita ko hazaho iyi noza
sankawariyo ya nyuma rero bazaba sharinga data nta kibazo for the next session tuzaba turi cyane muri nuza muri pratique murakoze Joseph. Wenda igihe cyatujyanye ubwo nituza tuzahita ko tureba ukuntu turangiza multiple linear regression noneho duhite ko dufata experimental design duhite ko tujya muri pratique ibyo twa turi kubasaba udafite spaces and making the sure yuko wenda ifite bizamo no wenda ari able yo kugira access wenda kuri yo kugira ngo sesi tanyine bizatworohere ni ibintu byumvikana ndakeka muzabyumva neza nani tugira muri pratique none muracyari kubyumva gutya ngo urugambo ariko nitubihuza na pratique rwose bizabyoroshye Joseph. Wenda nimba twahagarikira aha ngaha wenda ko yari yabivuze. Thank you. Welcome. Thank you so much. Kanda numva Joseph asa nk'uwagiye ariko Austin are you here? Yep, I'm here, Josias. Okay, right now we are at the end of the session. All right. I don't know whether you have what to say on Joseph or what to add. Yeah, Joseph has shared a survey link in the chat. If you would like to leave any feedback on this session, you can include feedback from the first session. And next week will be the last workshop of this series. But it, you know, there was a lot of popularity for this, so I'm sure we'll bring it back in some way, either with Josias or with someone else. But continuing on, I'm sure we'll have future quantitative workshops for you all to participate in. And we'll send this video around and the PowerPoint, hopefully we can get from you, Josias, and send around to everyone in an email follow-up. And I'll see you all next Thursday for the last one in the series. Yeah. All right. Well, I hope you all have a great week until then. Thank you very much. Okay. Thank you. Bye. Thank you.